umubyeyi wawe nimba avuga ati okay ikingiki nimba kiyumva mu gikore nimba ubona aricyo kiri mu nzira yawe twagerageje kugana ministeri y'umuco na sport cyo yari kiriho mwaka ushize ariko nyine bitewe nuko dushaka kuba twaragiyenda dutinze twabandikiye dusaba ubufatanye bwo kuba twasohora iyi filime kugira ngo tuyigeze ku baturage kuko yari filime yigisha urubyiruko kuva mu biyobyabwenge no kuva mu busambanyi. Mwongeye kwirirwa nshuti bakunze mu Mavu TV online, nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane aho muri hirya no hino mu mpande nyese igihugu cyacu cy'u Rwanda n'abari hakurya y'imbibi zacu z'u Rwanda, abari mu Burayi, muri Amerika, Australia, ahantu hose ku isi yose. Nzi neza ko hari abantu dufite abambasaderi bagiye baduhagarariye kandi bakunda Umuvu TV online. Iruhande rwanjye hari umusore, hano hari umukobwa, tugiye kuganira ku kiganiro kiraza kubashimisha. Reka ariko mbere yuko dutangira kadutangire mwibwira abadukurikiye kaduhere wenda hano. Nitwa Mubumbyi Blaise Louis, nkaba ndi director wa company kina filme nyarwanda itwa Ibicurabwenge Film Production. Hanyuma nawe uratwibwira. Murakoze, nitwa Mukanekimana Nyesi, nanjye nkaba ndi umwe mu bafatanyabikorwa muri iyo company y'ibicurabwenge. Murakoze. Hanyuma noneho mu gutangira ikiganiro cyacu, reka munyemerere dutangire usobanura ese ubucurabwenge company ni iki, kubera iki mwahisemo ubucurabwenge, mucura ubwenge gute, mukora ibiki muri make? Muri make dukina filime nyarwanda. Ni kampani urebye ahanini yashinzwe n'urubyiruko rugamije kwihuriza hamwe mu mpano zitandukanye, tukaba dukora ibijyanye na filime nyarwanda. Gucura ubwenge nyine haza ubundi umuntu hari igihe umuntu aba afite impano ariko atabizi, ariko iyo uje ukifatanya natwe hari uburyo duhuriza hamwe abakinnyi ba filime tukabacuramo impano ya sinema nyarwanda, tukabashakamo izo mpano tukazibona. Hanyuma reka tubaze umukobwa hano atubwire, gukina filime ubona byoroshye mu Rwanda? Okay, bitewe nuko bamwe baba batarimo bifitiye icyizere, ahanini usanga nyine binanirana, ariko buri wese ashiritse ubute akiyumvamo icyo kintu, akiyumvamo ko ibyo ari byo byose ashobora kuba yabishobora, ntabwo byagorana. Ariko impamvu bigorana ni uko bamwe muri twebwe cyangwa se bamwe mu Banyarwanda ntabwo baba bifitiye icyo cyizere cyangwa se bakumva ko ibyo abandi bakora bo batabikora, niyo mpamvu usanga akenshi binanirana cyangwa se bigorana cyane. Hanyuma muri filimi zanyuma mushaka kwigisha iki? Dushaka kwigisha urubyiruko cyane cyane kwirinda ibiyobyabwenge, nibyo twibanzeho cyane, kwita ku rubyiruko nibwo butumwa hanini. Twabonye uburyo urubyiruko muri iyi minsi ruri kwangirika, ruri gutakaza umuco, bityo rero twe nk'abahanzi bakina filime nyarwanda bifuje kwigisha abanyarwanda bose tubicishije muri sinema. Yaba ari mu butumwa butandukanye, imibanire y'abaturage ahantu ibera, wenda ahantu wo mu byaro, imibanire y'abanyarwanda, muri make nibyo tugamije kwigisha cyane cyane. Nkawe ikiyobyabwenge wanyweye gikaze ni iki? Njye nta kiyobyabwenge ndakoreshaho, ariko ngiye nzi benshi bagiye babikoresha, bamwe mu nshuti zanjye, abo twakuranye, hari bamwe bagiye bangirika bajya muri izo nzira, ariko nkatwe nyine nk'abahanzi ntabwo twarebera gutyo, dufite impano zo kuba twafasha abantu kwigisha kuba bahinduka, niyo mpamvu twabicishije mu nzira yo gukina sinema. Hanyuma nawe nagira nkubaze iki kibazo, hari ikiyobyabwenge wari wanywa? Aya, uri umwana kwa pasiteri? Ya, nakuze mu muryango wacu basenga cyane. Mu mikurire yanjye nakuze numva ko ikintu cy'ikiyobyabwenge nyine ari ikiyobyabwenge, ari icyaha mbega. Rero nkura nzi ko ari icyaha, nyine ngendera muri iyo nzira yuko ari icyaha, ntabwo ningeze nk'aho. Hanyuma noneho bivuze ngo n'ubundi nta kintu na kimwe cy'ikiyobyabwenge urangwa? Wenda nk'inzoga ntabwo urasomaho? Aya, ntabwo ntazi ngo gusa. Hanyuma noneho ndagira ngo uhite ubiduhurize, iyo ugiye gukina filimi yo kunywa inzoga baguhaye rolo urayikina? Ya, bitewe n'icyo ngiye ubwanjye nshaka kugeraho cyangwa se numva nshaka kwigisha abandi. Mu by'ukuri nubwo ntazinywa, ariko mba mbona abazinywa hanze uko bameze. Bitewe n'uko rero mba nshaka kubigisha kugira ngo wenda babone ibibi byazo, ngerageza kwisanisha nabo kugira ngo ngere ku ntego yanjye numva nshaka. Ku buryo wakina uri kunywa inzoga? Wabikina. Ngaho tubwire nka Rolo wumva utakina ni iyihe muri filime? Rolo ntakina. Mu by'ukuri nimba baguhaye Rolo ngo ukine,
baba babona ko nyine wayishobora kandi nanone icyambere nuko mbanza kwiyumvamo ubwo bushobazi nkabanza nanone kwiyumvamo icyo nshaka kuba nageraho nkabanza nanone kwiyumvamo icyo nshaka kwigisha abari bwambone ni ukuvuga ngo icyo ari cyo cyose wagishyizemo umutima wagishobora uvuga ngo rero yari yose wayikina ya wayishobora wa tugiye gukina rero tuvuge ngiye mfite company ngiye gukina filimi ariko niyo kwigisha aba urubyiruko kureka ubusambanyi ariko rore yacu irabanza itwereke tugaragaze twarabyiroshyemo tubirimo wayikina twarabyiroshye utwariroshye kugira ngo nyine bigaragare ko uzabona message uba naga ari ibyo byabwenge navuze ibigendanye n'ubusambanyi okay bitewe na script nawe script nyine se sibayumvishije niyo ngiye hanyuma turi muri casting ndashaka urumva ufite ndashaka unyinire rore ngiye turi filimi yacu ikintu igamije ni gushishikariza urubyiruko kuva mu busambanyi ariko ukuntu iratangira bigaragara ko mburimo hanyuma nzagere nyuma wenda biba biri kugaragaza ko nabuvuyemo wenda niba hari n'ingaruka nzigaragaze ko nazigiriyemo ariko message yanjye nyitambutse wayikina okay ubwo yenda ngiye nakina nza nkugira inama y'ubwo busa kugira ngo ubureke cyangwa naza tubufatanije nyuma tukazahindukana bivuze ko iyariyo yose wayikina njyewe iyariyo yose nagerageza hanyuma nize mbogamizi uhura nazo yuri gutegura abakinnyi kugira ngo ubategure kujya bazakine filime cyane mbere nyine mu gutegura abakinnyi hagenda habaho imbogamizi nyinshi cyane wenda nk'ahantu dukunze gukorera kumenyekanisha wenda ibikorwa byacu ahanini wenda nibwo tugitangira turacyari urubyiruko ntabwo turabona wenda ubufatanye bw'abadufasha kwamamaza ibikorwa byacu wenda akaba ari nayo mpamvu nk'ubavuti mwatwakiriye kugira ngo tubashe kuvuga ibikorwa byacu hagenda haboneka imbogamizi nyinshi z'aho dukorera nk'aho gutegura aho gukinira cyane cyane nko gutegura ahantu ho gukorera nk'abafatanyabikorwa bacu cyane cyane nk'abakameramani bakunze kutubera imbogamizi cyane gute wenda zinagenda ntabivuzeho abakameramani dukunze guhura nabo abenshi ntabwo bakunze gukoresha ukuri kandi wenda tuba twumvikanye haba hari ibyo twumvikanye batugomba natwe ibyo tubagomba ariko nyine uburyo duteguramo poroje zacu akenshi poroje ijya kurangira ariko ugasanga ibyo twemeranyije ntabwo bigenze neza nk'uko twabyifuzaga bikunze kutubera imbogamizi cyane mbese tugabanye tureke ibintu byo gushyira imbere wenda amafaranga aze mbere ibikorwa tubanza twumvikane dukore ibintu biri ku murongo byose ariko kamera nyine nawe aba yarayiguze birumvikana ariko icyo ushatse kuvugaho abakameramani wenda bamwe na bamwe ariko ntabwo ari bose hari nk'uko twumvikana nk'ibintu runaka wenda nk'igiciro runaka twumvikanyeho ariko byajya kurangira wenda poroje igiye kurangira igiye kuba nziza ukabona wenda atangiye kuyidindiza wenda ngo wenda nk'amafaranga yabaye make kandi ariwe wayahisemo tugerageje gukoresha ukuri niba wenda amafaranga ari make ako kazi utagakora wabivuga neza tukabyumva tukabimenya wenda tugashakisha ubundi bushobozi ariko tugakora ibintu bifite gahunda biri ku murongo izo nizo mbogamizi zikunze gutuma tudindiza ibikorwa byacu ubundi buri mwaka tuba dufite poroje nyinshi tugomba gukora ariko hari igihe bigenda nabi gutyo nyine ugasanga filimi zigasohoka zitinze ntizizere ku gihe kandi abantu baramaze igihe kinini bazitegereje twaranazamamaje nagira ngo ubaze utubwire ese muri filime ninde muntu wigiraho niki kintu cyatumye wumva ugomba gukina filime kuva kera mu bwana bwanjye nakuze undi mu rugo banzaho gukunda filime ndi umuntu wa mbere ukunda filime mu rugo ni ukuvuga ngo hadutse filime nshyashya nkayibona ubwo nyine bamenye yuko nigire muri filime gusa rero kera nkireba filime nabanje kureba zira filime z'inyarwanda amarira y'urukundo umubyeyi gito ni filime za kera rero umuntu mbonaho wambera role model wanjye Asia afite role mu marira y'urukundo afitemo role ya Rosine ndamukunda cyane mba mbona ari we muntu nareberaho mu buryo bwo kuba nakina filime mba mbona nyigisha cyane hanyuma ubona filime uzayikina bikagera ku kihe kigero ese ubona ukurikije na
nahantu n'uburyo mukoramo ni iki n'uburyo gukina filime bimeze ubona ari icyo uzakora kugira ngo ugere ku rwego wumva wifuza Okay yenda muri iki gihe biragoye ariko nanone ikintu cy'ambere ku muntu no kuba yabanza kumva ko ashoboye ya icyo kintu ko cyo kumva ko ushoboye iyo cyabanje kukuzamo mu byukuri ntacyo utakora ukumva ko ikintu giye gukora ugishyize mu mutima wawe wose atari kugusunikiriza ngo genda ugire gutya ahubwo ari mu mutima wawe ari ibitekerezo byawe ntacyo utakora nge rero numva genda kubushobozi bwanjye uburyo mbyiyumvamo uburyo numva mbikunze ya numva nakora buri kimwe kugira ngo basi nange nzagira hano ngera twakomeje kuganira kandi mu bigaragara umukristo urasenga hanyuma babyakira bate abo musengana iyo babona ukina filimi umukobwa muri ADPR wakinye filimi babyakira gute uramutse se ukinye ya filimi bigusaba ko baguha roli kakaye kandi ugomba kuyikina ubona wabyikura imbere y'abakristo okay burya abantu nyine dufite imyumvire itandukanye ako burya abantu bo hanze aho nagira ikibazo yenda ni ku ruhande rw'ababyeyi banjye kuko nibo baba bakakaye nibo baba bakazi ariko umubyeyi wawe nimba avuga ati okay iki ngiki nimba ukiyumvamo gikore nimba ubona ari cyo kiri mu nzira yawe gikore aho ngaho biba bihagije abo ku ruhande nyine baragenda ntajyo abantu batazavuga baragenda bakavuga ibyo bashaka ariko icyangombwa n'intego yanjye mfite cyangwa se icyo nshaka kuzageraho ababyeyi banjye bakigikiye okay ibindi byose biba ari amahoro rwose muri make baragushyigikiye ya baravuga ati nimba iki ngiki ubona ari cyo kikubereye nimba ubona ari cyo uzaramuramo okay genda na mahitamo yawe hanyuma tubwire muri role ukina wowe ubwawe uba wumva ari iki wakina ni cyo uba wumva ushaka kwigisha abantu bagukurikira bavuga bati reka tuzakurikiza natwe imico y'uriya kuko kugira ngo ugere ku mitima y'abantu nuko umuntu wese nk'uko uri kuvuga uti Asia Rosine nkurikije uko mubona numva namera nkawe umuntu kuburyo ashobora kuvuga akicara akavuga ati ndashaka kumera nka runaka umva ari nk'iyihe ukintu ugamije gukina iki okay njye ikintu nabangamije gukina ya role ahanini ifasha urubyiruko kugira ngo tuve mu nzira mbi twibwira ko turimo ariko nyamara zitujyana mu nzira zo kutwica zitatujyana mu nzira z'iki z'ubugingo nuvuga yego nshobora gukina nkora ibi byo bibi nkabikina ariko nyuma bikagaragara nyine ko ibyo bibi njyewe byarangiye birangiye nyine ndi mu nzira nziza ariko bitavuze yuko ibyo bibi ntabikoze narabikoze ariko birangira mpindutse icyo ngicyo nicyo mbashaka kugira ngo basi nigishe n'urubyiruko bagenzi banjye birashoboka yuko umuntu ashaka gukora ikintu kibi ariko burya nta muntu udahinduka bitewe n'abo babana bitewe n'ibyo abona bibaho cyane rwose hanyuma tugaruka kuri manager ufite abantu mukorana mukinana ubona bashoboye barashoboye cyane rwose batwarafashe igihe kinini cyo kubatoza ubundi bose baza ubundi nta muntu utakina filimu ubundi gihe uko mbibona bitewe na casting tuba twakoze ariko nyine habari role bitewe n'uko na filimu yateguwe habari role wenda zatoranyijwe wenda n'abagomba kuzikina abakinnyi benshi rero barashoboye bose ahubwo wenda ubundi bumenyi bagomba kwigira aho ngaho kuri tele niko baba bukenewe uko tugenda dukora niko n'ubundi bumenyi bagenda babwunguka ariko abakinnyi benshi ni abahanga abakinnyi benshi ni abahanga hanyuma ubona se bafite icyizere cyo kuvuga bati wenda ibi bintu reka tubigumemo bizatugirira akamaro cyane rwose icyizere cyo baragifite bose icyizere cyo gutera imbere baragifite niyo mpamvu bakora n'imbaraga nyinshi tuba twizeye ko isaha n'isaha ejo nyine hari ikizahinduka ibyo dukora ubu ngubu ejo hari icyo bizatanga tuba dukora igihe kinini cyane abakinnyi bose bafite icyizere kandi barabikunze ubona ari impano bose biyumvamo hanyuma mukorana mute n'abandi bantu cyane cyane tuvuge nk'abacuruza amafilime mukorana mute muri iki gihe rero
aho bigeze uruganda rwa sinema usa naho rwaguye ikijyanye n'isoko isa naho ryaguye nago muri kije nago abantu benshi bagikunze gucuruza amasede urabona ko abantu bose bimukiye kuri YouTube filime nyinshi zirimo ziracururizwa kuri YouTube channel natwe rero dutangiye kubikoresha vuba ntago twabitangiye igihe kinini hari dutangiye kubikoresha vuba nta gihe kinini tumazeho mpamvu dukangurira abantu kuba basura YouTube channel yacu tukabasha gukurikira ibikorwa byacu yitwa ngo iki yitwa ibicuragenge film bagakurikira bagakora subscribe nibitekerezo turabyumva n'abatunenga nabwo turabyumva turabikunda cyane hari ibyo ari byo twahinduramo murakoze hanyuma noneho tubwire noneho uburyo ubona yaba za ministeri zishinzwe iyo myidagaduro izo filime iyo miryango yose mwarayiganye yego hari filime duheretse gukora ejo bundi yitwa agahugu katagira umuco karacika twagerageje kugana ministeri y'umuco na siporo icyo gihe yari kiriho umwaka ushize ariko nyine bitewe n'uko dushobora kuba twaragiye wenda dutinze twabandikiye dusaba ubufatanye bwo kuba twasohora iyi filime kugira ngo tuyigeze ku baturage kuko yari filime yigisha urubyiruko kuva mu biyobyabwenge no kuva mu busambanyi bagaragazaga n'ingaruka ziri mu busambanyi buri kuba muri iki gihe kandi mu buryo bwihuse birimo biraba cyane byihuse urubyiruko rwarangiritse rwataye umuco iyo twashakaga kwigisha kugira ngo turebe ko twaruhindura rubashe kugaruka ariko ntabwo byadukundiye nyine ariko turacyakomeza gushaka n'izindi mbaraga ku ruhande hanyuma wenda tukugarukire tukugarukeho utubwire nk'inama umva muri kano kanya wasangiza abadukurikiye muri kano kanya kugira ngo tunagane ku musozo okay murakoze njyewe inama natanga nahera ku rubyiruko bagenzi banjye inama nabaha kugira ngo bakurikirane nyine filime ibicurabwenge filime kugira ngo barebe ni filime ziba ari nziza kandi ziba zigisha zishobora kuba zaguhindura ukaba uri mu nzira mbi zikaguhindura cyangwa se mo kimwe zikagufasha kwiga n'ibindi kugira ngo uzashe no gutambuka n'ahandi wabonaga utatambuka ikindi nagira inama yenda nk'ababyeyi baba badukurikiye ntibakabuza nimba umwana yiyumvamo ikintu ntibamuhure uburenganzira nawe agerageze kuko hari igihe icyo ngicyo ariho umugisha we uzaturuka ntabwo bivuze ko kuba wakina filime uri umukobwa cyangwa se uri umusore uri umwana cyangwa se ntabwo bivuze yuko aho ngaho uba ugiye mu nzira mbi oya kuko hari benshi bagiye bazikina twigiraho kandi nta kibazo nta kintu bizabatwaye rero nagira inama ababyeyi kugira ngo babohore abana umwana nimba yiyumvishemo ikintu ahubwo bamutere inkunga bamwereke ko bamushyigikiye aho ngaho ibintu bikazagenda neza kuko uyu mwana agiye gukora ikintu yihishe nihandi usanga na za ngaruka zose zimuzaho ni ukuvuga ngo nshobora gukora ikintu mvuga ngo papa atambona mama atambona nkabikorera mu bwihisho ugasanga na za ngaruka zose baba bandinda niho zivuye ariko banshyigikiye navuga ati n'ubundi baranshyigikiye nanjye icyo ngomba gukora ni iki ngiki ngomba gukora iki ngiki mu nzira nziza kuko banshyigikiye niyo nama nabwira ababyeyi bacu baturera kugira ngo nimba umwana yiyumvishemo impano bamubohore bamushyigikire bamwereke inzira agomba kuba yacamo hanyuma watangiye gukina umaze gukina muri filime zingana ndimo ndakina muri filime turi gutegura ubu ngubu turi hafi kuba twasohora izindi ziri imbere zo ntabwo nigeze mbasha kuba nazatingamo niyo ngiyo ndimo nshaka kuba nakinamo reka noneho nawe ugire ubutumwa natanga ku rubyiruko cyane cyane kuko ariko natwe twese duherereyemo urubyiruko mugerageze mwitabire nyine ibikorwa byiza mugerageze mwiga umuco cyane tureke gutandukira ku muco cyane cyane urubyiruko ruri gukoresha ikoranabuhanga zino za smartphone abakunda kujya kuri za social media cyane mugerageze kureba nyine ibikorwa byakubaka ibikorwa byateza imbere umuco byateza imbere uburere no gukurikirana cyane sinema nyarwanda sinema zacu abenshi nyine bakunda cyane cyane niko abanyafurika wenda twishizemo ko wenda tudashoboye
tuzakomeza kureba filime z'abanyamahanga cyane bagerageze natwe na hano mu Rwanda naho hari abakinnyi benshi kandi bashoboye gukora bakina filime kandi zikaba zakwigisha zikaba zakwigisha neza urubyiruko no guteza imbere uburere mboneragihugu tugerageze dukunda ibikorwa byacu abajya kuri za social media cyane ziyambuga nkoranyambaga tujya tuzikoresha neza aho kuba zatuyobya ahubwo zatuyobora mu nzira nziza aho kujya kureba uko abarimo amafilime menshi atandukanye aho kujya kureba ibikorwa wenda runaka biteye isoni ahubwo wareba ibikorwa byakubaka byagufasha kubaka ejo hazaza hawe reka tubashimire cyane mwe mwese mwabanye natwe muri iki kiganiro twagiranye n'abakinnyi baturuka muri kampani yitwa Ubucurabwenge Company Limited cyangwa Ubucurabwenge Film Production Limited. Hanyuma rero turabashimiye cyane mu mwese mwabanye natwe reka tubasabe kugira ngo mubashyigikire mu bikorwa byabo bafite kandi mwitabire kujya mukurikirana ibikorwa byabo dore ko ubu ngubu bari kubicisha kuri YouTube n'ubundi mujyaho mugiye kureba ibintu bidafite umumaro bitagize icyo bibamariye ibintu byiraho ngo ni ibintu nyine bidasobanutse ibyo bagiye bavuga byose by'ibitinde gasani wa mugani w'abantu byose nibyo mwirirwa mamurimo mureba rero ni mu yoboke murebe filimi nziza zibaho ubwenge zirimo ubumenyi zirimo inyurabwenge zibafasha kugira ngo mukomeze mugire ibihe byiza reka rero tubashimire cyane kandi nubundi tubabwira ngo nimukomeza gukurikira umuhavu muzamuhakura ibintu byinshi kandi bitandukanye hanyuma ndakubaza ngo amafaranga yawe yakoresha iki wowe udukurikiye reka nkubwire amafaranga yawe ujya kubitsa muri banke rimwe na rimwe hari nubwo burya aba ari umuco mwiza wo kubika ariko ujye umenya ko abakire bawe bayakoresha nawe ujye uharanira rero gukoresha amafaranga yawe yabyaje umusaruro mukomeza mugira ibihe byiza turabakunda mukore subscribe kuri YouTube channel yacu mukurikira ibiganiro mujye no kuri kunyurabwenge mukore subscribe hanyuma ubucurabwenge mukore subscribe ibicurabwenge film okay hanyuma rero tuzagaruka ubutaha kandi mukomeze mugubwe neza turabakunda.